السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في القرآن بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. ما قوش من ما أنا تسنق سير مهني مشا يك يكم زكوا هندا جزك وأسوز إن وأنا بهذا النوع محمد صلى الله عليه وسلم وين أبي وين أبى سنجر جندو وين أبى مكوري تين تسنى بزكوا مزكوري تين زاي نزرايا كجزك مسمرو كدو سبع الله كون جنامه دي مهزة نيم بابازيزة دشيرا مراوان غاو إن شاء الله. فباني من الإسلام نوانا إني فوجة كجرانا kubaha ikiganiro cyangwa se inyigisho zijyanye n'ibintu nk'abemeramana tugomba kurangwa nabyo cyangwa se tugomba kubana nabyo kugira ngo bidushyire kure n'agahinda ndetse bidushyire kure n'umubabaro dushobora guhura nawo hano kuri inusi. Asbabu dhahabi alhami walhazan, ibintu umusilamu agomba kuba yakitoza akabana nabyo akabishyira mu bikorwa mu buzima bwe bwa hano ku isi kugira ngo arwanye umubabaro ndetse n'agahinda hano kuri inusi. Ibyo bintu b'Islam rero ni byinshi, ariko mu kiganiro cyanjye cya kice cya mbere cyangwa se part 1 cyangwa se subject turabanza tuganire ku bintu bibiri inshallah, uko Allah azagenda dushoboza tuzagenda tuganira no ku bindi inshallah. Min al-asbab dhahab al-ham wal-hazan b'Islam, mu bintu bishobora kukurinda umubabaro ndetse n'agahinda bya hano kubona ubuzima bwo kuri ino si, icya mbere w'Isilamu al-imanu billahi ta'ala, kwemera Allah tabaraka wa ta'ala, kumva yuko ubuzima bwawe nta wundi wari ukwiye guha agaciro, nta wundi wari ukwiye gushyira imbere mu bikorwa byawe mu buzima bwawe برس الله تبارك وتعالى. الإيمان بالله كمير الله تبارك وتعالى بالإسلام. الله من القرآن وتبجيتي من سورة العمران أو أشمان جرا كنتين يوكو الله تبجي من القرآن يا عباد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. الله تنمتشيك نجي نمجرا قهين وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين. Kuko mwebwe muraba gaciro mura mufite urwego rwo hejuru niba muri murabemera mana. Allah ati: naguzigera ugira gahinda, nuzigera ugira umubabaro hano kuri inosi, wa antumul aran in kuntum mujihe mwe muri murabemera mana mwebwe muraba gaciro imbere ya Allah tabaraka wa taala. Vuzigo yuko mwemera mana wa undi uzashyira imbere w'Islam wa undi uzagira ishema no kuba ari umwisilamu, uwo ngo azabaho kuri inusi afite ubuzima bwiza ntazigera arangwa n'agahinda. Allah muri Qur'ani muri surati al-an'am nutubwira ati: faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil-islam waman yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyiqan. Allah ngo uwo ashaka kuyobora yashrah sadrahu lil-islam, yagura igituza cy'agashyira mu Buyisilamu, ndetse Allah n'uwo ashaka kuyobya amushyira kure y'Ubusilamu cyangwa se igituza cye kirafungana ku buryo ntaho gihura n'Ubusilamu. Allah uwo yishi uwo akunda uwo yishimiye uwo ashaka kubaho yishimye mu buzima bwano ku isi n'ejo ku munsi w'imperuka, afungura igituza cye agashyira mu Buyisilamu.
hakajamo iman billah hakajamo ukwemera imana hakajamo ugutinya imana uwo nguwo ni wubaha ubuzima buzira agahinda buzira umubabaro hano ku isi ndetse no kwiheba niyo mpamvu Allah rero yatubwiye ati wala tahinu nimucike intege wala tahazanu nimugira agahinda wa antumul a'launa in kuntum mu'minun mwebwe muraba agaciro gakomeye imbere Allah tabaraka wa taala wa antum wa in kuntum mu'minin igihe niba koko muri abemera imana abisilamu kwemera imana ndetse no kurangwa n'ibikorwa bishimisha Allah mu buzima bwa hano kuri ino si umenye ko naho ushobora kuba wahurira n'iki n'ahantu ushobora kuba wahurira n'agahinda cyangwa se n'umubabaro hano kuri ino si uhora wishimye kuko ubuzi yuko icyo kuba cyose ni igeno rya Allah kandi ku jisho rya Allah riguhoraho kandi uzi yuko ibyo usaba Allah ufite icyizere yuko Allah azabiguhe Allah azabyakira ومن يتوكل على الله فهو حسبه الله تي وزير الله وزير انجر الله فهو حسبه نقصني وين يني أربو هاجي جاو السلام اتاكبري من أسباب الذهاب الحم والحزم اتاكبري شوكوا تاكبري ندى ومبر ندى سنقى هين ندى سنقويها بكوري نسي العمل الصالح كران قاني بكرغة بجيزة بسلام كران قاني بكرغة بجيزة وكبهور مغيمرا مانا وكوري بكرغة بجيزة ukora ibikorwa bishimisha Allah tabaraka wa taala Allah muri Qur'ani muri surati an-Nahl nujirati man amila salihan min dhakarin aw untha ngo uzakora abazakora ibikorwa byiza haba ari gitsina gabo cyangwa se yaba umuslim cyangwa se umuslim kazi wa huwa mu'minun abazakora ibyiza yaba umugabo cyangwa se ari abemera mana ari abemera mana huwa mu'minun bakabikora bafite ukwemera bafite gutinya Allah tabaraka wa taala falanuhiyannahu hayatan tayyibatan Allah ti rwose tuzababeshaho ubuzima bwiza falanuhiyannahu hayatan tayyiba walanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun kandi tuzabahemba ibihembo byabo kubera ibyiza bakoze Islam ibingibi basilamu ni isezerano Allah yasezeranije abemera imana yuko abazakora ibikorwa byiza bafite ukwemera bafite ugutinya Allah tabaraka wa taala falanuhiyannahu hayatan tayyiban Allah ati tuzababeshaho ubuzima bwiza hano ku isi ndetse n'ejo ku munsi wa yawmul qiyama basilamu turangwe n'ibikorwa byiza turangwe n'iswala turangwe no kubandira abandi neza turi twirinda amashyari tugire neza mu buzima bwacu tubanire abaturanyi neza ugire neza ababyeyi uhagarika iswale eshanu ku munsi nimba ufite ubushobozi bwo gukora hija urangwe n'ibikorwa byiza bishimisha Allah tabaraka wa taala maze isizana rya Allah urangwe uhure naryo habano hano ku isi ndetse neje ku munsi meruka ari ryo falanuhiyannahu hayatan tayyibata nta kindi tuzabahemba baretse kubabeshaho ubuzima bwiza hano ku isi neje ku munsi meruka abisilamu ntazajya uruza kubeshya yuko nujya gusari ugahagarika ubucuruzi bwawe wari urimo iminota 5-15 yuko ari byo bizagukenesha hano ku isi ntazajya uruza kubeshya yuko nufata miliyoni za 3 muri mu ma miliyoni ufite utabasha kubara ukajya gukora hija nazajyuruza kubeshya yuko bizagukenesha cyangwa se bizatuma ubaho ubuzima bubi hano kuri ino si la ntabwo bishoboka abisilamu mugihe Allah tubwiye ngo falanuhiyannahu hayatan tuzabeshaho ubuzima bwiza hano ku isi abisilamu nazajyuruza kubeshya nazajyuruza kubeshya ko nufata imitungo ugatanga sadaka ugafasha imfubyi ugafasha abapfakaye nazajyuruza kubeshya ko bizagukenesha ko bizatuma ubaho nabi la ibyo ntabwo ari ryo sezerano Allah yaduhaye ibyo ntabwo ari ryo sezerano yahaye Allah bakora ibikorwa byiza Allah sezerano yahaye abakora ibikorwa byiza falanuhiyannahu hayatan tayyiba nta kindi tuzabahemba baretse kubaho ubuzima bwiza hano ku isi neza mu musimbiro wa Islam
كان دي الله قكم زجرتي ولا نجزيانهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون كان دي تزابا هيمبا ibihembo byabo kubera ibyiza bakoze abisilamu ibyiza wakoze hano ku isi ku cyaba kingana ku cyose Allah zakiguhera icyiza abisilamu Allah zakiguhembera Allah zakiguhera ibihembo kandi bishimishije abisilamu bavandimwe rero ibi biri mu bintu bishobora gutuma umuntu abaho atuje ndetse afite n'ibyishimo hano ku isi bikamurinda umubabaro ndetse n'agahinda ndetse no kwiheba ndetse no guta icyizere kwa Allah tabaraka wa ta'ala icyambere twari tubonye ni al-iman billah kwemera imana icyakabiri al-amal salih no gukora ibikorwa byiza ibi ni byo bintu bibiri nifuje ko twaganiraho uno munsi inshallah uko Allah azagenda dushoboza mu bindi biganiro inshallah mu bice cyakabiri cy'iki subject tuzaganira no ku bindi inshallah ariko uyu munsi tuganira kuri ibintu bibiri ari byo iman billah kwemera imana wala amal salih ndetse no gukora ibikorwa byiza saba Allah ko yadushyira muri babandi bazagira ibyishimo ndetse bakagira ndetse no kwishima ndetse no kunezerwa haba hano kwishinditse neje ku musimeruka wa akhir dawana alhamdulillah assalamu alaykum wa rahmatullah.